udukurikiranye ku Izuba TV ngende mugwiza Faustin turagushuje wowe mutumirwa wacu. Yego nanjye ndabashuje. Murakoze cyane rero mbere yuko nivuga mbanje kubashimira mwebwe muduhaye ikaze kugira ngo tuganire namwe cyangwa se kugira ngo tugirane ikiganiro namwe interview. Komeze igira bagukurikiye. Amazina yanjye nitwa Theogene Ndayisaba, ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'umwana umwe. Nturuka mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye mu murenge wa Kinazi. Ukaba uri umunyarwanda? Yego, ndi umunyarwanda, nujuje ibyangombwa byose by'uko ndi umunyarwanda. Byinjye ukaba uri umukinnyi wa filimi mu Rwanda? Ubusanzwe cyangwa se uri umunyarwenya abantu benshi bakunda kwita comedy? Ubusanzwe nkina sinema nyarwanda cyangwa se filime nyarwanda, ntago ndi umukomediye, ntago nkina comedy. Ariko nigeze kukubona uhamba agapfukamunwa. Nibyo koko nabanje gukina comedy narazikinnye, ariko mbona siyo mpano yanjye. Ari igihe umuntu akora ibintu ariko atari impano ye, ukabikora ari ukubona ubikunze ariko burya atari impano yawe. Ibyo nabyo bibaho. Rero nkina sinema nyarwanda, nkina filime zirimo ama message yigisha abanyarwanda ndetse n'abandi batuye isi. None ukorera hehe? Nkorera mu karere ka Kicukiro, ubwo ni mu mujyi wa Kigali. Mu karere ka Kicukiro mu kagari ka Nyanza niho nkorera. Uhaze hagusanga? Yego. None si sinema nyarwanda kuri wowe ivuze iki? Ubusanzwe rero sinema nyarwanda ushobora kuyifatamo nk'imyidagaduro ishobora guhuza amarangamutima ya muntu n'ubuzima tubayemo, bigatuma wumva ubohotse kandi wumva ubanye n'abantu, ukaba muri societe nyarwanda. Ibyo bikunguye iki muri wowe? Nk'ubu ngubu uje njye ukantuka cyangwa ukankubita, nahita n'umundi numva nta kintu bitwaye, nahita numva n'ubundi ari nka sinema cyangwa ari nka filime urimo kunkinaho, bityo tugatangira tugaseka. Twahita dutangira tugaseka, nahita numva n'ubundi ibyo uri kumvira byose ari agafilime wibereyemo. Nduvuga ubuzima ari bwiza wana? Yego, kuvuga ngo bituma dusabana n'abandi bantu, bigatuma utigunga. Ni nk'umukino, ni nk'imikino isanzwe, ariko kandi uyu mukino ni imyidagaduro ariko itandukanye n'indi myidagaduro, kuko uyu nguyu urimo message zishaka kubwira abantu, zishaka kuburira abantu, zishaka kwigisha abanyarwanda n'abandi batuye isi nk'uko nari nabikubwiye na mbere. Urumva harimo difference, harimo itandukaniro. Yego. Ese harabo washimira baba baragufashije? Kubashimira ko natangiye nshimira mwebwe mwanzanye muri iki kiganiro ndetse mukampa ikaze, ariko buri hari n'abantu bagera muri 12 nshobora gushimira. Abo gusa se? Filime ubundi ncaho gakeya, filime ntago guciye mu magambo, haraho wabyize cyangwa warabibyirukanye? Oya, ngewe nabyurutse niyumvamo uburyo bwo gusabana n'abantu, ariko kandi naciye mu buzima bukomeye kandi bukakaye, kuko no ku ishuri no muri primaire najyaga nkina amasinema cyangwa se uduseni mu gihe babaga bashoje umwaka w'amashuri. Birashoboka ko ari impano watangiranye ukiri muto cyane kugeza n'uburyo ugiye mu mashuri? Birashoboka. Muri ubwo buzima nahuye nabwo harimo ibyagiye binyigisha, harimo n'abantu bagiye banyigisha cyane barankomeza. Ni nayo mpamvu numva nagakwiriye gushimira muri aba bantu 12. Ikintu cya mbere mbanza gushimira nabibabwiye ni mwebwe. Abantu nashimira namwe mumfashe tubashimire, kuko abo nashimira ni benshi, ariko yenda reka nshyire muri ibi byiciro, yenda muri 12. Namwe mumfashe tubashimire, kuko nabigenzi kuri nge nkuko mwantumiye nyine, ubwo namwe muramfasha nyine iyo ntero tuyitere. Ndashimira cyane, cyangwa se dushimira abantu badukunda, dushimire abatwanga,
dushimire abantu batugambaniye buri munsi, abantu batuvuze nabi nabo turabashimiye. Dushimire abantu baduhuguje, abantu baduhuguje turabashimiye cyane. Kandi dushimire abantu batwiciye, abantu batwiciye turabashimiye. Dushimiye abantu batwiciye, kandi dushimire abantu bagiye batubeshyera na n'ubu bakitubeshyera buri munsi. Abo bantu bakoze akazi gakomeye cyane kuri twebwe, turabashimiye. Dushimiye cyane abantu badupinga isaha ku yindi, bakadupinga umunota ku wundi, bakadupinga. Abo ni abantu badukorera umurimo ukomeye cyane, abo bantu turabashimiye. Dushimiye rero dushimira abantu baturwanya isaha ku yindi. Hanyuma dushimiye abantu baturyarya, abantu baturyarya turabashimiye cyane. Hanyuma dushimiye kandi abantu batumenera amabanga n'abatumeneye amabanga, abo bantu turabashimiye cyane. Hanyuma by'umwihariko rero abantu navuga nashimira bo ku mwanya wa 12, dushimira abantu batwimishije amahirwe. Abantu batwimishije amahirwe turabashimiye. Rero ibyo byiciro 12 turabishimiye kuko batumazemo ubutesi, bituma tumenya kwirwanaho no kwibeshaho. Turabashimiye kuba twirwanaho, kuba tufite uko twigenza kugira ngo turye buri munsi tunibesheho. Nuko ibyo byiciro byabayeho, ubutesi bwadushizemo. Turabashimiye. Tuzabaho kandi n'ubu turiho. Icyo kintu cyo ndakibabwira cyane, kuba turiho nuko mwagiye mutubera nk'isabune. Muhora mudufura, muradutyaza buri munsi isaha ku yindi, muradutyaza. Ubugi buraza tubasha gukeba. Turabashimiye rero. Ngaho rero icyo bintu nababwira mwebwe mwadukoreye ibyo, nimukomerezaho ubugi bukomeze buzi. None se ukorera kuri channel z'abandi? Oya, amafilime nyakinira kuri channel iri kuri YouTube yitwa Ikaze TV 250. Ni byiza. None bashaka ko mwamuzamurira impano, mwamuzamura agakina filime nawe? Nacyo buri wese azigeraho, nta kibazo rwose. Ni ikaze, namwe muje twabaye ikaze mukaza mugakina sinema nyarwanda. Murakoze cyane. Yego, murakoze namwe kuduha ikiganiro. Kuri mikoro kurizi kuvuga ku kintu bita umuntu uvugaho ikiwowe yose. Uko mfata umuntu mufata nk'igisimba cyiza ubwenge bukomeye cyane kurusha ibindi bisimba byose. Ariko kandi umuntu mufata nk'igisimba cyiza kurusha ibindi bisimba byose. Nkongera nkamufata nk'igisimba kibi cyane kurusha ibindi bisimba byose. Kubera iki ufata umuntu nk'igisimba? Kubera iki? Umuntu ni igisimba, nicyo gisimba cyonyine kivuka kirira. Ni nacyo gisimba cyonyine gikura kiganya. Umuntu nicyo gisimba cyonyine gipfa kitanyuzwe. Uko niko ufata umuntu? Ibyo bikuhita? Uko niko mufata. None umuntu ni munini. Uyu mubiri ureba ntabwo ari wo muntu. Njyewe ureba siwe njyewe. Undimo ni we njye. Kuko bakakanya mpfuye bavuga ngo nitabye Imana, ariko umubiri wanjye barawujyana rusororo. Uwo witabye Imana we ntibamujyana rusororo, ahubwo barajyana y'uyu mubiri, ariko umuntu arakomeza abeho kuko yasubiye kuri nyirawo. Uko niko umuntu mufata. Umuntu ni ikimwihishemo tutazi. Kuvuga na wa muhanzi ntabwo tumuzi.
reka tugushimire wakoze kubana natwe ibiganiro muyora bikurikirana kandi namwe mwakoze TV 450 no kwizuba TV.